Rwose kuturongora. Mba numva nanjye nshaka kuba gato. Kubera ko positeri zose wamukoresha ntago zamunanira. Arazishobora. Ari ako inyuma yagashobora, ari ako kwicara yagashobora, ari nako kuryama biramushobokera, cyangwa se we akakujya hejuru akakuryamaho, byose birashoboka. Ahubwo icy'ingenzi nashaka kubabaza, ikimuryohera kuruta ibindi ni ikihe? Rero muri njyewe numva ikimuryohera ari ukuba waba uri kumurongora nk'iriya nshuti zacu zihora zidukurikirana cyane. Twongeye kubashimira kubwo iminsi mumaze mudukurikirana. Uyu munsi twabateguriye ikiganiro cyo kurongora abakobwa batoya bafite udutuba dutoya. Ese abakobwa bafite udutuba dutoya babarongora gute? Njye mbona umukobwa ufite agatabo gatoya kumurongora gakondo byakunda bigashoboka ari byiza, cyangwa se kumwicaza cyane cyane ba bantu b'abanyamahanga nibo bakunda kurongora gakondo bacumita gusa. Ese wowe w'Umunyarwanda umenyere positeri zose wabarongora gute? Icyo gihe woweho ukuntu wamurongora? Wamurongora mwicaje cyangwa se ukamurongora muryamye bisanzwe agaramye wowe ukamujya hejuru? Ikindi buriya no kumunyaza biramuryohera cyane. Ako utuntu dutoya ni byiza rwose kuturongora. Mba numva nanjye nshaka kuba gato. Kubera ko positeri zose wamukoresha ntago zamunanira. Arazishobora. Ari ako inyuma yagashobora, ari ako kwicara yagashobora, ari nako kuryama biramushobokera, cyangwa se we akakujya hejuru akakuryamaho, byose birashoboka. Ahubwo icy'ingenzi nashaka kubabaza, ikimuryohera kuruta ibindi ni ikihe? Rero muri njyewe numva ikimuryohera ari ukuba waba uri kumurongora yicaye. Waba uri kumurongora yicaye ukajya umucumita unamunyaza ukabivangavanga byose, cyangwa se ukagaterura ukajya ugacumita ugateruye kubera ko aba ari gatoya. Utuntu duto ntago tugorana, rega nta ntege kaba gafite nta n'ibiro. Urumva ko kugaterura nta biba birenze. Ubwo rero basore, cyane cyane abasore bakoze amatuza, ndabashishikariza kuzarongora nk'umukobwa mutoya. Niba utaramurongora ngo wumve itandukaniro, ukore ibi mba nkubwira, ube wagaterura ukagacikatira nk'uko uterura akantu ukagacikatira, amaguru akaguru kamwe kakajya hano akandi kakajya ku ruhande, ubundi ukagacigatira ukagacumita mbye hahandi ugacumita imboro kakayumva. Ese ariko nanone nk'umuntu ufite imboro nini ntago we yagacigatira ngo agacumite ngo kayumva, ahubwo karababara. Rero umva ko bisaba kuba ufite nk'akaburo gatoya kananutse cyangwa kabyibushye ariko atari karekare. Imboro ndende iba iri gucumita umuntu cyane rwose arababara.
Ubwo rero abagore batoya ikintu nabakorera ni icyo ngicyo nibagerageze ari ukuba waba uri kumurongora yicaye waba uri kumurongora yicaye ukajya umucumita unamunyaza ukabivangavanga byose cyangwa se ukagaterura ukajya ugacumita ugateruye kubera ko aba ari gatoya utuntu duto ntabwo tugorana rega nta megereka aba gafite nta n'ibiro urumva ko kugaterura nta biba birenze ubwo rero basore cyane cyane abasore bakoze amatuza ndabashishikariza kuzarongora nk'umukobwa mutoya niba utaramurongora wumva itandukaniro ukore ibi mba nkubwira ube wagaterura ukagacikatira nk'uko uterura akantu ukagacikatira amaguru akaguru kamwe kakajya hano kandi kakajya ku ruhande ubundi ukagacigatira ukagacumita mbye hahandi ugacumita imboro kakayumva ese ariko nanone nk'umuntu ufite imboro nini ntago we yagacigatira ngo agacumite ngo kayumva ahubwo karababara rero umva ko bisaba kuba ufite nk'akaburo gatoya kananutse cyangwa kabyibushye ariko atari karekare imboro ndende iyo uri gucumita umuntu cyane rwose arababara ubwo rero abagore batoya ikintu nabakorera ni icyo ngicyo nibagerageze rwose kuturongora mba numva nanjye nshaka kuba gato kubera ko positeri zose wamukoresha ntago zamunanira arazishobora ari ako inyuma yagashobora ari ako kwicara yagashobora ari nako kuryama biramushobokera cyangwa se we akakujya hejuru akakuryamaho byose birashoboka ahubwo icy'ingenzi nashaka kubabaza ikimuryohera kuruta ibindi ni ikihe rero muri njyewe numva ikimuryohera ari ukuba waba uri kumurongora yicaye waba uri kumurongora yicaye ukajya umuco